Ka gahungu mubana kamwe bita Cyumbati, kakayoba ukuntu karehutsemo k'udusatsi, mbese muri make. Ntawe nzi. Kandi Habima, ejo bundi umu boss wacu yarambwiye ngo nawe ari ahangaha arahakodesha. Umuntu umeze gutyo se? Mbese urabona nyine aranyororotse, ni gato gato k'akayobemwo ukuntu k'udusatsi nyine mbese. Sinjye kukubeshya, ntawe nzi rwose uwo nguwo. Ariko rwose Ntabwo muzi Habimana. rwose, shakira ahandi rwose. Ariko ubu nakubeshya koko? Ariko Kuko nziranye n'abantu benshi koko, uwo muntu ntaho muzi. Ubwo urahiye ukomeje. Reka, ntawe ntabwo uzi. njya menyana n'izo Njye ngegera nari nzi zimeze yuko ngiye kujya kwihahira, nta kibazo nayagumana, ariko nzagaruka. Ariko yaba aragiye, ntararushye koko, nawe ndamuzi. Gutya. Sinjya kukubeshya, ntabwo hari undi Abisiraheli bakoreye ibisebo. Wakomeje undaza i Nyanza utambwira uko bimeze. Rero reka nkubwire, ubu nakuboneye ikintu bita Ntumbwire ko ariyo. umuzungu. Urabona uriya mumama duhuriye hanze ukuntu asa, we neza neza wagira ngo ni marayika neza gaburi he. Mbwira. Ni Umushinwa. Afite iki? Abaye muri Afurika imyaka 15. Mbwira. Gusa afite Rya uruhu. jambo, rya jambo nkunda. Nakuboneye Afite pasi. iki? Afite iki? Cya kintu cy'amafaranga aragifite? Cash rojojo, ni ukuvuga ngo reba hano, iyo akandagiye akandagira muri 5, yakongera gukandagira Uwo ni we 15. nshaka. Urakoze cyane. Mana we, umva, ni burundu. Ubu rero gahunda ubu ni uguhita umpa yanjye, noneho gahunda agahita Nawe zirangira. ntukihute nyine. Noneho Ubu umva se nyine ukuntu gahunda zimeze. Ubu ngubu tugiye kugenda dupange n'umunsi, noneho mpite mbahuza. Nicyo nshaka. Ntabwo ari kure, agiye no kuza kureba inzu ye hano, hanyuma ashobora no kuza kunsanga Mana we. hano. Mbwira, ndasa ne ku buryo twajya duhura? Mbwira ukuntu nsa. Urasa ne ahubwo wangira wewe. Umva, nizere ko atari Ni ukuri wangira we rwose. Urabizi abatipe nkunda. Agiye kuza. Umva, Abanyarwanda bari bangeza. Umva se, agiye kuza kundeba hano, noneho mpite Umbwire nyine nitera agafonda te Oya, nta kibazo niyo wagomba gutyo. Umva, niyo mpamvu mukora. Noneho nta You be mumu. You think say you dey wise. Wowe ceceka, ntabwo nari namubwira ko ugiye kuza, ariko ntabimubwiye nyine waje kwakora. Urabona ndi gusa n'Abashinwa se? Ukuri kw'Imana, ahubwo ni ukuri kw'Imana urahemuka. Ndi Umushinwa neza. Ni ukuri kw'Imana, ni nk'igikombe cy'isoko. Ndi Umushinwa ahangaha rero nyabona, nizere ko ibintu nkubwira utanengwa. Nta kibazo. Ntuze kunengwa. Nta kibazo. Ngiye kumubwira rero. Ubundi nirire ibyana by'abakire sha, ndabatobora nko gahamba mwe ngo ndi Umushinwa. Jesus! Jesus! Chicha, cha, cha, ha, ka, ke, ka. Urabona uyu nguyu niwe nakubwiraga rwose, ariko mbabarira ubanze rwose ibi neza neza bibanze bigusage, mbanze mbibone nako banza unampa. Aye, mite mi ba mi. Iyi uriya rwose nta kibazo. Urumva yewe kugira isoni, arabizi ko abana ba kina ha. Urumva muhoberane, muhobere neza rwose. Jesu. Urabona rero Cunda, uyu ni wa Mushinwa nakubwira. Cyane, pe. Abaye muri Afurika imyaka 15, urabona ko yabaye nk'umuntu neza neza w'Umunyarwanda, yisanishije natwe, akunda Abanyarwanda cyane. Aravuze. Ngo nyine ngo abakobwa bo mu Rwanda muri beza cyane. You be mumu. You think say they wise? Buriya muri Beijing iwabo ngo hari udukobwa tunyururutse ukuntu, ngo dufite amabuno mato mato. Mumu man. Atari karakwishimiye, muzaba mu Rwanda ngo ubuziraherezo. Ndabizi. Ngo nk'uko buriya Adamu muri Edeni yari ari kumwe na Eva, ngo niko ngo muzamera muri iyi si. Ngo ni ukuri ngarakureba akabona ntaguhaga mu buzima bwe rwose, ngo ngera umuhobere, ngo ngera umuhobere. Ngo ni ukuri araguhobeye, ngo yumva ngo yakugumaho, ngo ariko ngo wamwemerera agakora no ku maguru. Nawe da, iyo mico mu Bushinwa barayigira? Barayigira, nta kibazo rwose. Ngabonye uri good rwose, amaguru meza, ibintu byose ni sawa cyane. Arambwira ati okay. Urumva ngo iwabo mu Bushinwa ngo bakunda kugendana amafaranga menshi ngo mu bikapu, ngo bagenda, oya, buretse gatoya n'ayawe. Ngo buriya kuba nuba umugore we ngo nuko abantu ubuziraherezo cyane rwose. I love you. Arambwiye ngo I love you. I love you. Aravuze ngo aragukunda. Ngo nawe rwose umutima we urakwishimiye cyane, ngo rwose ngo ahangaha ku mutima ngo niho hantu ngo hambere ugiye kumujya rwose. Nanjye namukunda. Urumva ngo mwazaba mu Rwanda igihe gitoya, ngo mwarangiza ngo mukajya ngo mu gihugu cy'iwabo. Ngo urabyemeye? Cyane, si urumva nabyanga wabimenya. I'm go to China. Aha, voilà. Nawe rwose ngo arabyemeye rwose, ngo nta kibazo cye rwose, nta ribi, nta ribi. Arambwiye ngo ndi kuguhobera cyane, ngo ntabwo abyishimiye. Jesus. Ngo noneho twamuherekeza kugenda. God have mercy upon us. Ariko ngo afite amafaranga menshi, ngo twagenda akayaguhera hanze, ngo nta kibazo rwose. Ariko si ubundi wowe ko muri iki gikapu kirimo imyenda nta mafaranga arimo? Kumanya uko nagihe mfiteho gahamba we. Ariko si ubwo haretse kuntuka. Nyine ariko se mva nyine reka mwereke, reka dusoze ibintu vuba na burije icyana ndebe ko nta gicemba. Oya, nta kibazo, urabona ariko kari sawa. Ariko mbegera aho biri kuri sawa. Ngo rwose ni ukuri kw'Imana n'inzu muzabamo yamaze kuyigura. Amafaranga. Ngo wamuherekeze umufashe ku rutugu. Oya, amafaranga nta kibazo, amafaranga ntacyo, arakoresha telefone. Urakoresha. We Habima! Stop! Sibwo nkwiboneye cyumba, ndakwibonera rwose Habima, none n'uyu nakubwira ngo uyu ni cyumbati rwose. Ni cyumba. Ako mama wagiye akagutukana. Ariko wacyohewe. Uri gutuka. Umushinwa wa hehe? Ariko se muziranye he cyangwa wamwibeshyeho? Ntabwo namwibeshyeho rwose, uyu ni cyumbati, niwe namucaga amajerekani hariya mu gasare ndamuramuzira. Wumva akavuga n'igishinwa koko. Ubu uyu mwana arangije, reba, reba imisatsi ye. Yitwa Congo. Yari ameze na Yitwa mbere hose, Congo mwana Congo. wanjye. Yitwa Congo Congo. Nashaka bo mu Mama, cyanga. ubwo ni ifuhe ryawe, mbabarira. Nkurahije nkomeje cyumba, ntabwo ibi wabinkora, warantuburiye bwa mbere, ubu ntabwo byashoboka ku mukobwa wanjye nibyariye. Habima, ungambanira uri umwana wa karitsiye. Umva. Urabizi. Kwa so na nyoko twarahanaga imbibi. Agahoro k'imbwa karahiye. Manza batuvumbuye pe.